Abaturage bo mu mudugudu wa Hangari murasabwa kujya mu nama hariya. Inama yacu irigaho ni ingenzi, iriga ku bintu bijyanye no kurandura malariya ubuziraherezo. Uruca abana murabizi mwese ya baturage b'umudugudu wa Hangari. Ndagira ngo mbamenyeshe yuko inama irabera hariya ku mbuga y'umudugudu wa Hangari. Ibirigirwamo ni ingenzi, ni ingenzi papa, ariko nubwo ari ingenzi, ni ingenzi. Ndagira ngo hanyuma ibintu bize kugenda uko byakagenda. Muriga munamenye. Kandi mutaza kwishinga mwanambuka, mwanambuka ngenda nubwo ngo, ariko turajya mu nama, niko bimeze. Turanywa ariko tujye no mu nama. Uko nakubwiye ndanyehera nina nta muntu sahaba aho ndahamya tu ndahamya. Wajya unarwaye impatwe neza neza, ubundi warya biriya bivuzo byo kwanduza ukamya neza. Ngenda hamya se. Nk'uko nabibabwiye rero, ni mu nama ruguru iriya, ni mu nama ruguru iriya, niko biragenda. Mwabyumvishe? Muri kubyumva? Abaturiye umudugudu wa Hangari, tugiye mu nama y'umudugudu, ni hariya ku mbuga y'umudugudu. Mudugudu nako ntabwo ari umudugudu, ni umujyanama. Muri kubyumva? Ni umujyanama. Ariko se iki ntikikunyaha mu birigirwa mu nama? Iki cyo ntabwo kirimo. Ese urwo rwo ni rwanda hose? Reka manze nzamura ipantaro, sibwo nkize. Urarinya ahangaha. Hose kuva ryari kunya byabaye iki? Uranya iki? Kunnya ku gasura. Kunya se wowe ukubwe wanjye. Zanduriramo hano. Mu kaguru se. Zanduriramo hano. Mujye mwambara bote. Uraburana nanjye. Ntaburana, ariko ngereka nkwere. Uzi ukuntu banyita ngewe? Uzi ukuntu banyita? Oya, nta ndagize. Banyita mwana mboka cyangwa kimyako. Wagize ngo nzongera kunya ku muhanda? Reka da. Twagiye hariya mu nama y'umudugudu, niho ndagutangira murapo. Ndi umunnyi, ndabyemeye nyine. Mu nama. Kamanza mfata utwangushye. Niho ndagutangira murapo. Umuntu njyanye ntaraniheha. Ngewe ariko muyara none se ngewe mfite ikibazo. Buriya iyi nama y'umunsi nawituye nako namukeye. None uyu munsi ntabwo urigisha abaturage gukoresha agakingirizo no kugira no gukoresha ibinini, kuboneza urubyaro, no kugira n'ibintu by'inshinge. Ibyo byose uri kumbwira ni ngombwa, ariko iyi nama wahitiye ntabwo ariyo bigenewe. Mujyana ngewe rwose ibintu ntabwo ndi kubyumva neza. None se ni gute utakwigisha abantu gukoresha agakingirizo no kuboneza urubyaro? Gukoresha agakingirizo ntaho bihurira na malariya. None se ubundi ko ndeba ko tumeze nk'abapadiri, iyi gahunda wagezanye gute? Nyine iyi gahunda yahozeho kuva kera. Abajyanama z'ubwenge. Nese ibi bintu by'abashuka none se irya shami ryanjye rimbonyemo ryamitana? Oya, nta kintu Yankura gutwara umwuka nawe pe. urabizi kuva kera igenda yahozeho. Ibintu byo kwenda malariya ko numva ari gushyuhira mujyana. Oya. Nge ndaza kubivamo y'ubusa pe. Oya, nuva mu buzima bwawe buri bubure. Inama nakugira ni ukubiha mama. Aya mujyana ibi bintu rwose pe ntabwo ndibuze ko. None se reka nkubaze, nese ngiye ko njyamo mu kasupanete kashaje? Kashaje, umubu unyuramo nkumva uri kuduya ngo Ako gasupanete ariko kashaje. Nyema nihagiye ubwo ntabwo nkumva. Oya. Mujyana kabishywa wabibuze none sha. Korora urasa nk'izuba. Urasa nk'izuba haraboka. Uyu munsi ndasa neza. Bandoko mwami noneho iyi nama sha abantu bari mu nama agiye kubona ibitanga. Abari mu nama mwambonye mwana boka nijye mwana boka. Mwana boka cyangwa se kimwe kure. Noneho twaje. Cyangwa ni mwana Ajyana nawe nyine ubwo babwira ibyo babwira. Mwiriwe. Ego. Mbere na mbere ndamanza kubashimira uburyo mwitabiriye, ni ibyo gushimirwa, mwakwiyamaza. Nanjye ni mumpe amashyi mwana boka. Wowe bwana nyoko nawe tuguhaye. Mumpe amashyi ariko nanjye. Uyu munsi Ntabwo bakora kugira ngo ujye hariya amasha. Turanze. Tuguhaye. Muyareka. Amashyi abatsinze ubundi yamarira iki? Uyu munsi tugiye kuganira ku buryo twakwirinda malariya. Mara. Malariya. Wabaza ngo ntabwo tureba muri malariya se. Marari. Ntabwo tureba muri malariya. Uburyo Kiriya twakwirinda kitambaye malariya. supanete mu kirebe. Ndakeka ko byumvishe. Umvesheho watubwira ukuntu uburyo uziho malariya? Umwana ashobora kuba azi malariya ashobora. Ntabwo yayobora. Ariya kamera yicaye muri supanete. Umva rero ari. Malariya iterwa n'umubu witwa noferi, noferi mosquito, female noferi, ufite udukoko twa plasmodium, Ngo parasa. Uterwa iyo ukurumye uhita urwara malariya. Ah, wowe, aha. Uyu mwana mwamushimira. Okay, nyine. Parasi ntabwo urashobora kuyivuga. Okay, Ko nyine bikaze we. Uburyo twakwirinda malariya, twatema ibihuru bikikije ingo zacu, tugatsiba ibidendezi. Ahubwo cya kinyuma biri hagati gifite y'ingo ibikoni zacu. kikumva ibyo duza kuvuga. Uko ubyumva mwa. Ibyo birakureba. Hajya amaraso. Ibyo murabivugira hanze. Ziba uri umusifuzi. Aya maraso. Ese mwacecetse mu nama tukamara. Avuze ko ndi umuhituzi njyewe. Ndi umumotsi njyewe. Jya umukanye. Ntabwo kuramo nyabazi. Ceceke tumanze twumve inama. Yego mujyana, yego mujyana. Okay, nyine tugataba ibidendezi biri hagati y'ingo zacu, tugakinga amadirishya mbere ya saa 12, tukarara muri supanete ziteye umuti uko byagenwe. Ntabwo mutubona twebwe muri supanete. None se Ntabwo mubona muri supanete. Gerageza mwasezeranye man. Ubwo se umuntu ufite Supanete- supanete ubwo dusezerana. ishajira? Wagisaze ntabwo uzi ko ufite umugore ishami ryanjye. Bakamuha supanete nshyashya yagenwe. Nose mujyana. Nawe se ugacuma Icyo ni nakwishyura. iki? Ubuntu ujya irangamuntu Ariko se bakamuha. Mujyana. Mujyanama we. Icyo ni iki? Supanete Uyu ni nshyashya umubu. kubizi ko ziryana. Uyu ni umubu mwabisha. Wirariye. Oyi, njyewe mfite ikibazo. Mujyana babwira. Okay, aryabaza umwe umwe. Mfite ikibazo. Ninjye ufite ikibazo cyawe. Murakoze. Abazi ubusa ndagukuramo agasaro. Ugiye kuvuga se. Njye ntabwo ndagomba gutega amatwi. Agacuma rero nakanywa. Kagwa ubusa. Kagwa nzobya. Oya, agacumu nagro kagenwe nawe. Giti, mfite igitekerezo. Ikibazo. Ntabwo ari igitifu mwabi. Ikibazo Vagundi. mujyana. Uyu ni mujyanama. Ndakubita ikintu kandi ahangaha. Nta kibazo murakoze. None se Akogwe mujyana. mu nda n'inyabutongo. Niko muhwita. Ubwo numva uri gutukana. Ako mujyana. Ukagutuka abaturage. None se mujyana. Icyo gikuremo. Mujyana rata nkwibariza. We. Supanete nshyashya nayirayemo numva iraryana. Niyo mpamvu iyo nari mfite. Ntabwo yari yayigize. Karibwe n'ibinyabwoya urabona turi kuribwa twebwe. Iyi si irashaje. Mujyana irashaje. Ninde babwire none si irashaje ntabwo ari nshyashya. Ntabwo ari made in Rwanda ntabwo wayireba. Reba hano ntabwo ari made in Rwanda iyi. Okay, nyine. Irubaza ubusa njyewe ndajya mbikura mu nyabageni. Nyine kurara muri supanete ntabwo bivuze kuyishyiraho. Uyishyira Ni nka gutya nyine. ntabwo Ubu se namwe muraryamyera. Ikibazo. Turyame se aha ni mu twebwe twayijemo. Ikibazo mujyana. Nutama ikibazo cyawe. nyine nzateta mujyanama ariko oya umva biriya biri kubaza ibibazo byoroheye baza kariya gakobwa ni keza. Nawe ndashaka. Mujyana kariya gakobwa. Okay, ntabwo. Kariya mwana boka ryaza akaguru N'ikibazo rwawe. mfite nk'ibyo mugenzi wanjye yavuze, supanete iraryamye, njyewe nayiryamyemo indiye nubakisha urugo. Urumva iracezera. Irajyana supanete. Iwe bazamufunga. Supanete ijyama he? Yaramuriye. Muceceke mu nama, muceceke mu nama. Mujyana mubwira uburyo babafunga. Mujyana. Ahubwo yo wakatubwira abandi bagenzi bawe. Mujyanama we. Ibyo bakazubakisha urugo bakadusanga tukabagira inama uburyo baza. Kugufata washyize supanete mu nkoko. Ntabwo bazi ko babafunga. No, nugusanga. Munyumvire nk'ikingo yarakire kandi Mumati rero. Iramugira. Si iki kiri kizima. Muceceke mu nama, muceceke mu nama. Ngambongera mujyanama. Nimuceceka twumvikane. Mumati rero mfite ikibazo. Ceceka buretse ibibazo byawe, gabanya ibibazo ahangaha. Ikibazo afite. Ntacyo mujyana. Ikibazo mfite. Ndakubaga. Ko muri kutubwira kwirinda umubu utera ino malariya, kandi urubyiruko tugomba kwirinda virusi itera sida, ubwo tuzajya tubyirinda gute byose ari bibiri? Kavuna umuheto ibya sida hano bizanye. Turi muri malariya ukazamo sida. Ikibazo. Noze. Uracyumva kiriya kitwanga turi. Bwana nyoko. We bwana nyoko naguha nyoko. Urumva kino kihamba. Mujyana. Mujyana uri kucyumva iki supanete iri kivangura. gutera malariya. Nkaba ndi kubona muri mu mubu nurabatera Gaterwa makinyamyambi wagisazi uyu ni umubu ntabwo ari supanete. Ntabwo ari umubu. Kirareba se. Ndebera shagi kuri ku maso rero kuki. Mbabara ntago nzongera. Kababare. Twakomeje n'ibindi tujye mu mirimo. Okay, kansubize ikibazo bari bambajije. Okay, malariya ubusanzwe iterwa n'umubu. Ndakeka uyu mwana wacu wabyumvise. Iterwa n'umubu. Iterwa n'umubu w'ingore. Umubu w'ingore. Ya, Kuba wakurumye. Wakurumye. Ariko mana yanjye, baramuka mbonye umwana, ndahita mwica nimubona. Mujyana nzejyasha. Uriya ntabwo ari mwana voka. Mujyana nzejyasha. Uriya mbona ntabwo ari we. Mujyana nzejyasha. Ntabwo ari we. Mujyana nzejyasha. Uyu ntabwo ari mwana voka. Ukuntu cyamuziza kuryoshya. Ukurikiyeho aba indirimbo twabateguriye irimo inama nyinshi zo kwirinda malariya. Abo twateguye bakomeza nta kibazo. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Baturarwanda mwese twirinde malariya. Malariya ni icyorezo gikomeye gihangayikishije abaturage bose. Mufate ingamba zo gutsiba ibinogo byose, muteme ibihuru yego, mukinga amadirishya bugorobye. Yemwe tuzirinda malariya bizashoboka. Tuzayirinda we bizashoboka, bizashoboka we bizashoboka. Twirinde malariya bizashoboka we bizashoboka, bizashoboka bizashoboka. Mufate supanete. Murakoze, murekere aho ngaho. Kwiyoroshya ibirago. Gahunda y'uyu munsi isa n'irangiye, mwahaguruka tugasoza. Umubu utera malariya. Twari twuvuye umuheto. Ndabashimira uburyo mwitabiriye inama y'uyu Utera munsi. malariya. Naho ubutaha nyine. Inama zirakirangiye. Inama irasoza. Zamura tugashyira. Niba nawe ubishaka kuyamamara, Umwami Yesu niyamamare.